Ramadan, a month to maximize on the prescribed acts of worship. Reignite your faith with soothing Quran recitations, thought-provoking lectures, inspirational stories on the life of the Prophet, peace be upon him, and a daily guidance to acceptable fasting. A'udhu <laughs> Billahi Minash Bismillahir Rahmanir Rahim. aruhamdu rira robine arimini wasorate wasaramu arahabibi na muhammad salamu ala ari wasaramu abad ni hashimwe kandi hasigizwe imana isumba byose amahoro n'umugisha bisakare ku ntumwe yacu muhammad n'abigishwa be n'abasangirangendo be n'abamukurikiye mu gukora ibikorwa byiza bavandimwe turi kumwe mu nkurikiye muri kano kanya ndifuza yuko tuganira ku mico y'intumwa y'imana muhammad sorara wahandi waseramu uko intumwa y'imana muhammad yajyaga yitwara nuko yabagaho igihe kimwe nyinawe bemera ishari yaravani nha bigeze kumubaza ku mico y'intumwa y'imana muhammad sorara salama abasaba bari yegeranyije kugira ngo babashe kugororoka no gukiranuka bajya kubaza isha nyina bemera baramubaza bati ese intumwa y'imana muhammad sororaho ari waserama imico ye ni iyihe ateye ate arababwira ati imico ye ni korani iyo intumwa y'imana muhammadisorarasirama yabaga agenda mu nzira cyangwa se iyo agenda mu nzira ngo ni korani iba igenda mu nzira kubera yuko intumwa y'imana muhammadisorarasirama urugero rwe rwari korani muri korani dusangamo ijambo rivuga ngo wa inaka ra ra huruke n'adimu ngo yewe muhammad uri umunyamico myiza kandi ufite imico myiza bavandimwe nimwe b'ayisilamu rero imico y'intumwa y'imana muhammad salamu alayhi wa salamu imico ye ari ku ariko ndagira ngo ngende mvuga imico ye hanyuma tunayiganiraho ubwa mbere intumwa y'imana muhammad Sallallahu alayhi wa salamu yari umuntu w'umunyempuwe yagiraga impuwe arizo arahma nk'uko bivugwa mu rurimi rw'icyarabu hanyuma urugero nabaha nta amagambo avuga ati fabima rahmataminala le ntaraho aho allasubhanahu wa ta yemezaga yuko intumwa y'imana muhammad isarabasilama ari umunyamico myiza aho yabwiraga intumwa y'imana muhammad isarabasilama ati ntago wigizeyo abantu ubabanira neza ubabwira amagambo meza kandi uri umuntu mwiza imico y’intumwa y'imana muhammad salamu alayisilamu rero yari imico myiza yari imico y'intangarugero kandi iyi mico yayigaragarizaga abantu bose baba ari abamukurikiye ari bo b'ayisilamu baba ari abakirisito bo mu yandi madini baba ari abayahudi y'abanaga nabo urugero intumwa y'imana muhamadi swasalam yabanaga n'abantu bo mu yandi madini kandi bakabana neza kugeza n'ubwo intumwa y'imana muhamadi alaihi wasalama abantu b'abakirisite bigeze kuza baramubwira bati yewe muhammad aho kugira ngo dusenge mu madini atandukanye kuko tukwemera kandi uri umuntu mwiza reka rimwe tujye dusenga mu idini yawe y'ubusiramu ubundi nawe udufashe dusenge mu bakirisite hanyuma tubane neza ariko nk'uko inyuma y'imana muhammad isaba isilamu yabashubije murabizi muri suratil kafiruna ababwira ati raku ndini uk'umubari ya dini mufite idini yanyu nanjye nkagira idini yange musenge ukwanyu nanjye nsenge ukwange ariko dusangiye igihugu kandi tuzafatanya tubane neza intumwa y'imana muhammad isorara allaha urehiye wasarama higeze kuza abantu bavuye muri Najerani, baza kumubaza kuw'isilamu no kumusobanuza ku busilamu baraza baramubwira bati “twumvise yuko hano imaka hari intumwa y'imana muhammad twumvise ko haje intumwa yigisha irindi dini ritari iryacu rya gakondo kuri uyu muyisilamu kandi uri intumwa y'imana none yewe muhammad turagira ngo utwigishe utubwire ubuyisilamu ubuyisilamu ni iki ubudusobanurire intumwa y'imana yarabanje arabakira aturana nabo mu musigiti bahamara ndetse igihe kirenze icyumweru cyangwa bibiri aganira nabo baganira hanyuma igihe cyabo cyo gusenga kigeze baramubwira bati ko turi mu musigiti kandi igihe cyo gusenga kikaba kigeze bati dusengere intumwa dusengerereheye intwayimana muhammad israel murababwira ati aho ngaho muri abariho umusengera umusigiti ubu umusigiti w'abayisilamu uba n'urusengero rw'abakirisitu mu gihe y'imana muhammad sonarwa na salama ibyongibyo arabikora nta kindi cyatumye abikora usibye yuko intumwa y'imana muhammad sonarwa na salama yabaniraga buri muntu uwo ari we wese kandi akamwubaha kandi akubaha n'imyemerere ye bava n'umwe mu rero imico yacu igomba kwigana igomba kugendera ku mico y'intumwa y'imana alaihi wasallam yabanaga n'abandi neza kandi akababanira neza ndetse nababanye n'intumwa y'imana muhamadi bamubonye n'amaso nabo babanaga n'abandi neza kandi bakababanira neza ikindi nanone kuvuga nuko yagiraga afu yari umuntu wumunyempuhe bavandimwe baisilamu yagiraga impuhe kandi yagiraga imbabazi intumwa y'imana alaihi wasallam nikimenyetso kigaragaza ibyo ngibyo wenda nasubira ukuntu inuma y'imana yabanye na bene wabo imaka igihe aho yavukiye abana na bene wabo kugeza ubwo bene wabo bigeze kumwirukana baramushushubikana banga imyemerere kubera yuko yabakuraga ku idini ryabo rya gakondo ryo gusenga ibigirwamana byabo intumwa y'imana muhammad salama ndetse na salama baza kumumenesha imaka ndetse baranamwirukana kandi banamugirira nabi rimwe baramukubise ubundi bakamutera amabuye ubundi bakamushyira amayizi ku mugongo ubundi bakamukorera ibintu bibi byose arimo gusari yunamye ariko intumwa y'imana muhammad salo ariyo salam nta kindi kintu yabishyuraga usibye yuko yabishyuraga kwihangana yaberekaga ishusho nziza nibwo buryo intumwa y'imana muhammad salo ariyo salam yakoreshaga ariko intumwa y'imana yavuye aho maka aragenda ajya amadina nko muri kilometero magana ane n'izindi aho amara igihe aza kongera kugira ingufu agaruka amaka araza afungura umujyi wa maka abayisilamu barongera bigarurira amaka ariko intumwa y'imana muhammad Sallam mu mico ye myiza ageze imaka icyo yakoze ni iki ubundi iyo abantu bakugiriye nabi ukabiganzura ukabarusha intege ibyo tumenyereye ni uko nawe ushobora kubishyura cyangwa ukagira icyo wabakoraho ariko ni umwaya mwana muhammadisirawari aserama yinjiye maka icyo yakoze ni iki yarababwiye ati ndavuga mu cyaro bumura nkihangane yarababwiye ati madatavununa inifairubikum atuma umuntu yuko icyo ngewe ubu ngubu ntabakorera ari iki ati murumva ari iki nabakorera none ahangaha n'imyaka amaze yose nkaba mbashije kugaruka ariko baramubwiye bati hayira n'hayira bati ni ibyiza nta kindi tukuziho uradukorera ibyiza kuko tukuzi ko uri umuntu mwiza barangije baramubwira bati ahuru karimuva muvandimwe imwe mwiza wabonera ahuru karimu umwana w'umwana wacu umwuzukuru wacu hayira na hayira ni ibyiza gusa nta kindi ushobora kudukorera murebe uru rugero intumwa y'imana muhammadusirawati arasiramu arabitegereza arangije arababwira ati ivihe habufa ni nimugende murabare ko rwose mufite n'amahoro ndetse ageze aho ngaho arababwira ati mwumve yuko mufite amahoro mwumve yuko mufite umutekano ndetse kugeza n'ubwo yababwiraga ati manda kanadare abusufiyani fahwa ami uwinjira kwa abusufiyani araba afite umutekano ugaragaza yuko atari umurwanya adashaka kurwana rwose uwo nguwo ntawe uri bumurwanye intumwa y'imana muhammad israel n'abasiramu ababanira neza ntawe yafunze ntawe yakubise ntawe yarebye ikijisho ahubwo yarababwiye ati asalaamu alaikum amahoro y'imana abe kuri mwebwe iri jambo abayisilamu iyo duhuye niryo twamamaza niryo tuvuga buri gihe duhana amahoro twifurizanya amahoro kubera yuko idini yacu y'ubuyisilamu ari idini y'amahoro ikindi nanone bavandimwe bayisilamu cyangwa se n'abandi badukuriye nshaka kugira ngo nibutseho ku mico y'intumwa y'imana imana imuhe amahoro n'umugisha uko yari umuntu wajyaga agirasubira ni umuntu wajyaga wihangana ndetse n’abamukurikiye inyuma ye nabo bari abantu bihanganaga bakihangana cyane bakagira asubira intumwa y'imana muhammad salama yarihanganaga yatwigishije kwihangana yigishije abayisilamu kwihangana kandi kwihangana kuri buri kimwe cyose ndetse kugeza ubwo intumwa y'imana muhammad salama yatubwiye ati asubra ra salamatire ura kwihangana biba mu gihe cya mbere igihe ugihura n'ikintu cy'ikigeragezo ugahisha uburakari ubu, ukihangana ukagaragaza yuko uri umuntu uri mu bihangana intumwa y'imana muhamadi sws uh, igihe kimwe yari arimo gutanga imfashanyo arimo gufasha abantu arimo kubunganira bari mu bihe bibi by'amapfa by'inzara umuntu umwe amubwira nabi aramubwira ngo idilu ya muhammad fa inaka lamutaadil ngo bamunyakuri yewe muhammad ngo aho ngaho ntabwo ubikoze neza intumwa y'imana muhammadisala ala salam arahindukira aramwitegereza aramubwira ati ''ahantu ntandukire ni hehe'' aramwereka intumwa y'imana iramusobanurira irangije irakomeza intumwa y'imana muhammadisala ala salam yari umuyobozi wa maka yari umuyobozi wa maka n'amadina mu gihugu cye yari arimo ariko nubwo yari umuyobozi ariko yari n'umuyobozi w'idini ya y'isilamu nta kintu yamukozeho umuntu yamubwiraga ibyo ashaka intumwa y'imana muhammadisala ala salam akihangana bava bayisilamu rero umuco tumukuraho natwe nuwo kwihangana intumwa y'imana muhammad salada selama nkuko korani bitubwira iti warera bikafasibira ngo yewe muhammad ngo no ku mana yawe ujye wihangana intumwa y'imana rero yari umuntu wihangana cyane reka mbaho urugero rundi intumwa y'imana muhammad salada selama yari umuntu wagize ibyago bikomeye cyane ni ukuvuga ngo iyo yakoraga ivuga butumwa hari abantu bamubwiraga nabi bakamutera abandi bakamutera sentiri hari n'abamuteye amabuye hari n'abagiye bamugirira nabi ariko ibyo ntabwo yigeze abyubakiraho mu kubaka idini ahubwo intumwa y'imana muhammad salama yubakiraga mu kugira umutima mwiza kugira impuhwe akavuga ati uriya nubwo atari umwemera wenda ku mugongo we hazavaho umwemera uriya nubwo yamwemukiye wenda yaba yabitewe n'uko yibagiwe yaba yabitewe na satani yaba yabitewe n'amarangamutima ye intumwa y'imana Muhammad muhammadisoratabahisalama aratubwira ati mugenzi wawe ujye umuha impamvu mirongo irindwi uvuga uti wenda yantutse kubera ibingibi kubera intege nkeya wenda yandebye igitsuri kuko atankunda cyangwa se kuko atanyishimiye wenda hari ibyo yariyatezeho ntiyabibonye wenda niyo mpamvu yambwiye nabi wenda se nagombye kuba namukoreye ibisina bikoze ibyo bintu byose umwemerera amana intumwa y'imana muhammadisirawadisirama aratubwira ati mugenzi wawe naramuka agusitayeho ujye umuha impamvu mirongo irindwi intumwa y'imana ko aricyo cyabimuteye intumwa y'imana muhammadisirawadisirama bajyaga bamugirira nabi akihangana intumwa y'imana muhammadisirawadisirama yabayeho ari umunyabibazo urugero nabaha intumwa y'imana muhamadi sallallahu alayhi wa sallam yabyihe abana barindwi bazwi mbese mu mateka abo bana be hafi ya bose barapfuye yasigaranye abana babiri gusa nibo babashije kuba bakuru b'abakobwa aranabakingira ariko abana be bose bapfuye bakiri batoya intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ariko byose yagiye abyihanganira kugeza n'ubwo abamwangaga muri maka bajyaga bavuga ngo muhammad abandi bakavuga ngo wa wundi wimfusha wa wundi wamaze abana wamarije wundi wincike ayo niyo mazina bajyaga bamwita bakamwitirira amazina nkayo ngayo mabi arakaje je wawundi wimfusha wawundi wincike wundi utubuza gusenga mu idini ryacu rya gakondo n'ibindi nk'ibyo ngibyo ariko intumwa y'imana muhammadisir ala salama akihangana kandi akabyihanganira urugero nabahane nk'igihe yapfushaga umwana we iburahime igihe yapfushaga umwana we iburahimu agapfa ari mutoya intumwa y'imana muhammad salo ala salam yaraturitse ararira amarira aragaragara n'abantu barabibona hanyuma intumwa y'imana muhammad salo ala aravuga aravugatira amawutuka mu izina ya iburahimu mu by'ukuri yewe iburahimu urupfu rwawe rurababaje kandi runteye agahinda intumwa y'imana byaramubabaje cyane yakundaga umwana w'iburahimu ariko arapfa ndetse kugeza n'ubwo muri uko kubabara no kugira agahinda k'intumwa y'imana muhammad israel hasham hamanutsemo aya hamanutsemo isura muri korani hahishuwemo isura kubera iki kubera akababaro k'intumwa y'imana muhammad israel abantu bavuga ngo elegiriya ntimwa nimfusha uriya ni umuntu uriya ni nyakamwe kandi icyo gihe kubyara no kugira abana b'abahungu byari igisingizo muri iyo myaka kubera yuko abantu bapimiraga ingufu zabo mu kurwana no ku ngufu z'abana b'abahungu n'ibindi nk'ibyo imana ariko imure magati iti ina ahatoye inaka reka utara ngo yewe muhammad mu by'ukuri n'ubwo ubuze umwana wawe ariko twaguhaye inema nyinshi fasore rera beka ngo ujye usenga imana yawe kandi uyihimbaze kandi ujye unabaga kubera imana nyagasandisi ubuhana watanantuke abage kubera ibigirwamana inashane akahuwari abutara ngo yewe muhammad ngo mu by'ukuri kandi umenye yuko umwanzi wawe cyangwa utagukunda ngo niwe munyabyago kubera yuko atabashije kugira imyemerere nk'iyawe cyangwa se atabashije kukuyoboka aya ngaya ni amagambo y'imana nyagasandisi ubuhana watan yavugaga ku ntumwe y'imana muhammad salo ala salamu bivuga rero yuko bavandimwe bayisilamu tugomba kujya twishimira intema ya buri kimwe icyo ari cyo cyose iyo imana itaraguhaye abana jya ushimira imana iyo yarabaguhaye ushimira imana iyo imana hari uwo yishubije bo yaguhaye ushimira imana kubera iki kubera yuko ibyo byose biri muri gahunda ya nyagasandisi bahana watan ikindi nanone bavandimwe bayisilamu nababwira nonaha ngaha ni ukwita umwaya w'imana muhammadisorara wa salama yari umuntu wajyaga agira isoni cyane umwaya w'imana muhammadisorara wa salama yari umuntu wagiraga isoni ndetse no muri hadifu ye hari ahantu havuga ngo arhaya imani ngo isoni ni kimwe mu biranga umwemerera amana bava n'umwe mu bayisilamu muri kino gihe turimo abantu nta Soni bagira abenshi hari abantu rwose ubona batagira isoni badaterwa isoni n'ibyo bakora badaterwa isoni n'ibyo bavuga badaterwa isoni n'ibyo bumva badaterwa isoni n'ibikorwa birimo kugenda hano hirya no hino ukabona umuntu ni mukuru arasobanukiwe ariko agakora ikintu ubona yuko giteye isoni Intumwa y’Imana ni umwaya w'imana muhammadisobanukisilamu yadutoje yuko tugomba kuba bemera ariko bagera isoni tugaterwa isoni n'ibintu bibi dushobora gukora bidashimisha imana ibidashimisha imana tukabivaho ahubwo tugakora ibyiza

baratubwira ngo intumwa y'imana muhammad salama yagiraga isoni ku buryo bukomeye cyane baduhaye urugero ngo yagiraga isoni nk'iz'umwana w'umukobwa ukiri isugi ukiri iwabo ukiri iwabo ukuntu aba ari umwana ugira isoni kubera yuko ari umukobwa kubera yuko akiri iwabo kubera yuko ategereje abantu bamurambagiza akaba ari umwana ugira isoni ariko muri kino gihe kubera yuko isoni zimaze kugenda ziva mu bantu ahubwo usanga n'abana b'abakobwa ntago ari bose ariko hari abo bigaragaraho ugasanga nta soni agira ugasanaumuntuumwanawmukobwaaegezamunuobiaba kenshi iukuvuga ngbavandimeisilam intumwa y'imana muhamadi sawsalam yayaaira isoni isoni ku buryo byanamugaragaragaho bikagaragara no mu maso n'abantu bamureba ugasanga akareba hasi ubundi akakureba akakwitegereza hari ukuri akubwira cyangwa se ikintu akubwira gikomeye ashaka kugira ngo ucyumve ariko ubundi y’imana ntwayimana muhammad israel yahoraga ari umuntu utuje ucishije bugufi ari umuntu utekereza ibintu byiza atekerereza abantu bityo niyo bavanye nk'abayisilamu natwe ni byiza kuba abantu bagira isoni mu byo dukora byose tukagira isoni tukagira isoni ariko mu bintu bibi bikojeje isoni koko ariko nanone tukaba abanyakuri tukitegereza umuntu tukamureba mu maso mu gihe cy'ukuri n'igihe tumubwiza ukuri no kumwumvisha ukuri nturebe hasi igihe urimo kuvuga ukuri weya ahubwo ukamureba mu maso ukamwitegereza ukamubwira akureba nawe umureba mu maso nturebe hasi ni uku nguku intumwa y'imana muhammad israel yatwigishije ariko muri kino gihe tugire isoni umuntu akagira isoni arimo kubeshya akagira isoni mu buryarya ibyo ngibyo ntabwo byemewe mu busilamu ntabwo mu busilamu byemewe uwo ngubu ntabwo ari umuco twigishijwe n'intumwa y'imana muhammad sallallahu a'isilamu bityo rero bavane nk'abayisilamu tugomba kwigana intumwa yacu muhammad sallallahu a'isilamu kuko yari umuntu wakiraga isoni tugira isoni mu byo dukora igihe tugira isoni mu mibanire yacu n'abagore bacu tugire isoni mu burere bw'abana bacu mu guha abana bacu uburere tugire isoni mu byo twigisha abana bacu turebe tuvuge duti ese ibi bintu nigisha umwana wanjye bizamumarira iki ese bizamugirira akamaro ki? ese bizamugeza he ese biramukura ahangaha bizamugeze hehe tugire isoni ku kazi badatabuje ababa baduhaye kugira ngo tubakorere tugire isoni mu byo dukora byose hanyuma twubaha imana kandi tuba kure muri byose ikindi nanone bavandimwe ushobora kuvugaho ni uko intumwa y'imana muhammad isalli sallam yagiraga karamuwa judi yari umuntu w'umunyabuntu intumwa y'imana uyu wari umuco we yagiraga ubuntu cyane intumwa y'imana muhammad isalli sallam ntago masu iranishe imfakarara ni ukuvuga ngo intumwa y'imana muhammad isalli sallam nta muntu wajyaga amutegera akaboko cyangwa se ngo wamusabe ngo hanyuma amubwire ngo hoya byamuteraga isoni ntabwo intumwa y'imana muhammadisorera selama yabikoraga ahubwo yarageragezaga kabone n'ubwo yamugira n'inama akamubwira atari ko nubwo bidashobotse hari ubundi buryo twakoresha ndumva twabigenza gutya na gutya hanyuma akamugira inama intumwa y'imana muhammadisorera selama iyo niyo mico ye hanyuma n'indi yose myiza mubona iyo ni imico ye intumwa y'imana muhammadisorera selama n'abandi babanye nawe bicaranye nawe ni uko nguko babaga aho bavanye mu bayisilamu urugero nabaha ni abdurahi ibumoso dero de la igihe kimwe yigeze kubaga ihene iwe mu rugo umugore wigeze kumutuma aramubwira ati uyu munsi utahe kare twabaze ihene uzusangire n'abana aramubaza ati mbese Abdullah aramubaza ati mbese iyo hene waba wasatuwemo kabiri wahaye igisate umuturanyi wanjye duturanye witwa kanaka aramubwira ati ntabwo nayo inamuhe aramubwira ati ihute ntaragera no mu rugo uyigabanye kabiri hanyuma uhe umuturanyi wacu nuko nguko intumwa y'imana muhammadisirabasirama yajyaga atoza abasohaba intumwa y'imana muhammadisirabasirama ni ukuvuga ngo nubwo buryo yatozaga abasohaba undi muco nanone nababwira abavandimwe ni uko intumwa y'imana muhammadisirabasirama igihe kimwe yari arimo kugenda mu muhanda arimo gutembera ari kumwe n'abasangirangendo be nka babiri cyangwa batatu barimo kugenda nk'uko amateka bitubwira arimo gutembera hanyuma bagiye kubona babona abantu bagiye kubanyuzaho umurambo intumwa y'imana muhammad muhammadisilamu arasiramu arahagarara ahagaze abo bari bari kumwe baramubwira ngo yarasurura ngo uriya ntabwo ari umuyisilamu intumwa y'imana muhammad muhammadisilamu arasiramu arababwira ati mbese ntabwo afite roho ntabwo tugomba kumwubaha tukamuha agaciro ntabwo uriya ari umuntu intumwa y'imana babwira gutyo ikindi gihe nanone bamunyuzaho aho umurambo ari kumwe na bagenzi be yicaye ku nzira intumwa y'imana muhammadisirawanda na salama arahaguruka ahagurutse baramubwira bati yewe intumwa y'imana baturiya ntabwo ari umwemeramana ntabwo yari yemera uriya ntabwo ari umwemeramana arababwira ati mbese ntabwo iriya roho inshitsi igiye mu muriro ni ukuvuga ngo intumwa y'imana muhammad israel nuko nguko yigishaga abasohababe yabigishaga ko ari abantu bagomba kuba abantu beza ko ari abantu bagomba kugirira abandi impuhwe ko ari abantu bagomba kubanira abandi neza kandi no kububaha intumwa y'imana muhammad israel ni iki yakurizagaho kubaha buri muntu uwo ari we wese ni uko umuntu ari umunyacyubahiro ari muzima cyangwa se yatabarutse yitabye imana umuntu tugomba kumuha agaciro tukamwubaha niko twigishwa n'intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi intumwa y'imana rero yajyaga yubaha abantu kandi akabaha agaciro baba ari bazima cyangwa se bapfuye bagakorana ubucuruzi bakabana bakagirana amasezerano yo guhahirana n'ibindi nk'ibyo intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi igihe kimwe abayisilamu batuye maka mu gice kimwe bari mu gihe cy'inzara gikomeye cyane intumwa y'imana irabimenya nta n'ubushobozi bwari buhari aragenda ajya ku muntu wari utuyeho umucuruzi w'umuyahudi wari umucuruzi afite ibintu ariko yabanaga neza n'intumwa y'imana muhammad salamu aramubwira ati abayisilamu bafite inzara kandi bakeneye ibyo kurya nta n'amafaranga nta n'umutungo dufite nta madinari cyangwa amadiramu dufite none duhe ibiryo hanyuma tuzakwishyura ntibiryo hanyuma mbahe kugira ngo babashe kubaho aramubaza ati mbese ufite ingwate wampa intumwa y'imana muhammad isaulatahu ariya aramubwira aramubwira ati mfite dira njyana ku rugamba ndagira ngo nyiguhe ibe ingwate yari afite ingabo y'icyuma nziza cyane yajyaga ajyana ku rugamba aramubwira ati kandi ifite agaciro gakomeye karuta ibi biryo ugiye kumpa ngiye kuha aba bayisilamu wamuyahudara abyemera aramukopa arangije amusigira iyo ngwate kugeza n'ubwo intumwa y'imana muhammad salo n'ay'isirama igihe yitabaga imana muri iyo minsi ni ukuvuga ngo yari atarishyura uwo mwenda ariko abayisilamu ni ukuvuga ngo bishyuye uwo mutungo bagarura iyo ngabo bayigarura muri bayitilmani musirimani bivuga ngo bava n'umwe mu isilamu inuma y'imana muhammad salo n'ay'isirama yabanaga n'abantu neza bakizerana yarabagurizaga ndetse nabo bakamuguriza ingero ni nyinshi kandi zirahari impamvu n'umwaya mpamahamadi salli ala salamu yabikoraga yari iki uko yabanaga n'abantu bose neza nuko yaboroheraga bavandimwe n'imwe b'ayisilamu ntabwo ari byiza guhamagara umuntu ngo umubwire ngo yewe wamuha akanyiwe ntabwo n'umwaya mpamahamadi yabikoze yewe wamukafiriwe ntabwo intumwa y'imana muhammad sora alasilama yigeze abikora yewe kandi ngo mwite izina ritari ryo nta na rimwe yigeze asuzugura umuntu cyangwa se ngo amuteshe agaciro bavana imwe rero imico yacu igomba kuba imico myiza dukomora ku intumwa yacu muhammad sora alasilama kubera ko intumwa y'imana muhammad sora alasilama yagiraga imico myiza intumwa y'imana muhammad sora alasilama igihe yabaga ari kumwe n'abiwe mu rugo yari umunyamico myiza mu rugo iwe intumwa y'imana yajyaga afasha abadamu be imirimo yo mu rugo kwaba ari ugufura imyambaro kwaba ari ugukubura kwaba ari ugufata neza amatungo kwaba ari no gukora indi mirimo intumwa y'imana muhammadisirandasi yari yarabikoraga kandi akabikora neza intumwa y'imana muhammadisirandasi yari yacururije hadija amucururiza neza aba umukozi we kandi amukorera neza kugeza ubwo hadija yaje kumushima ashima imico ye ndetse kugeza n'ubwo yaje kwitwa intumwa y’imana inwiyimana muhammadisirandasi kubera imico myiza yitwa yitwaga sawadekura Amin umunyakuri w’umwizerwa. kubera iki kubera yuko yari umucuruzi mwiza kandi yacuruzaga neza ntiyibeshebuje ntanamuhombye ahubwo akamwungura kubera imico myiza y'intumwa y'imana wa sallam ikindi e nanone nshobora kuvuga none ahangaha abavandimwe bisilam nuko intumwa y'imana sallam yari sahibu rifqu walin intumwa y'imana muhamad hano muri ngo inna in ahrafiu al yuhibbu rifqu wa t alrifi mayti llunf intumwa y'imana muhaad imico myiza yariyorohaga cyane yari umuntu worohera abandi akababanira neza ndetse tubisanga muri iyi haditi y'umwihimana muhammad salamu alayhi aho ivuga iti ngo mu by'ukuri imana ni inyakuri ikunda abanyakuri ngo kandi imana iha umuntu ibyiza ikabimuha kubera ineza ngo ibyo bintu ikaba itabimuha mu guhangana cyangwa se mu bibi bava n'umwe mu bayisilamu idini yacu y'ubuyisilamu itwigisha kuvuga neza itwigisha kugirira abantu neza itwigisha ko iyo twigisha abantu tubigisha neza tutababwira amagambo mabi iyo dusaba tugomba gusaba neza iyo tugira abandi inama tugomba kubagira inama nziza ntabwo tugomba kubagira inama yo kubaroha cyangwa se yo kubashuka cyangwa se yo kugira ngo bazakererwe hanyuma wowe ubanyureho weya ubusilamu ntabwo bubyemera niyo mpamvu rero bavanwe n'abayisilamu idini yacu y'ubuyisilamu ari idini ituruka ku mwana ari idini y’impuhwe ari idini yo kugira neza bava nimwe b'ayisilamu intumwa y'imana muhammad salamu alayisilamu yari umuntu utarituraga abantu inabi bamugiriraga urugero nabaha ni uko intumwa y'imana muhammad salamu alayisilamu igihe yari atuye maka yaje guhura n'ibigeragezo bikomeye kubera yuko yabwiraga abantu bati ntimugasenge satani ntimugasenge ibigirwamana ntimugasenge amabuye ntimugasenge imisozi ntimugasenge ibiti kubera yuko hari abantu basenga ibyo ngibyo ibidukikije abantu bakabisenga intumwa y'imana ibyo yarabibuzaga no mu kubibuza hari abantu nanone bamumereraga nabi bakamugirira nabi kugeza n'ubwo abarabu bapanze kenshi cyangwa bateguye umugambi wo kumwivugana inshuro nyinshi kubera kwigisha abantu kuva muri iryo curaburindi ry'ubuyobe abantu bagiha umugambi wo kugira ngo byabayeho kenshi byabayeho kenshi bashaka kumugirira nabi urugero nabaha ni nk'igihe bavugaga bati uyu muhammadi muzareke tuzamwica apfe tumwica hanyuma banoza umugambi baravuga bati ariko uyu muhammadi wo mu bwoko bw'abakurayishi ubwoko bw'abakurayishi burakomeye nitwica uyu muntu bene wabo bazadusaba diya bazadusaba impongano y'uko twishe mwene wabo kandi bizaduhenda cyane none tubigenze gute baravuga bati baza no kujya umugambi baravuga bati twitoranyemo abantu muri buri bwoko buri bwoko bugende buzana umuntu umwe umwe amoko mirongo ine ariteranya aravuga ati mureke tuzamwica ibyo ngibyo barabiteguye ndetse bashaka no kubigeraho ariko imana iramurokora kubera yuko iyo umuntu ari umunyakuri kandi akorera imana kandi akora ibyiza imana iramurinda kenshi imana iramurinda intumwa y'imana muhammad salama isarama rero yagiye inama na bubakari ubwo yimukaga ari nabwo yavaga amaka agi madina kubera ko bene wabo bari bamumereye nabi ndetse no ku buriri bwe asigaye aharyamishije ariyibu na abitari ubwo yababwiraga ati mu by'ukuri ibingibi ni igikorwa cyoroshye kandi nta kintu nzaba ndetse na bubaka turi kumwe tugendana ntacyo azaba ntariyo nzasiga mu nzu yanjye ntacyo azaba kandi arabi ariko kubera imani no kwemera n'iyemera amana bari bafite muri bo barabyemera umweyimana muhammadisirabasirama abantu bo mu moko mirongo ine buri muntu afite inkota ye bahagarara ku rugo rwe bararugota bashaka kumwica ariko intumwa y'imana muhammad isalli alayisilamu arangije mbere yo guhaguruka mu nzu ye arasenga ndetse amaze no gusenga yari kumwe na n'ariyi yari kumwe na n'abubakari arangije arababwira ati yewe abubaka ariyo usigara ahangaha nta bubakari turajyana mu rugendo arangije abacamo arabanza ndetse aranazenguruka inzu ye agenda yitegereza abareba buri muntu wese yanyuraga aho yasangaga yasinziriye ndetse n'ikimenya imenye kugira ngo abereke yuko nta bwoba afite afata n'umucanga buri muntu agenda amushyira ku mutwe umuntu afite inkota ye kandi asinziriye intumwa y'imana irangije banyuramo iragenda aragenda arimuka agima dinu ariko se yavuye aho ngaho allasubu hano hatari ari wo uhamusohoye imana nyagasanditse ubuhana watara ariy'umusohoye ntacyo yabaye kubera iki kuko yari umwemerera abana bavana imwe w'isilamu urundi rugero nabaha nanone mu bigerageze intumwa y'imana muhammad salo Salama yahuye nabyo ni uko intumwa y'imana muhammad abarabona nanone bagiye inama baravuga bati uyu muhammad turabona tunaniye ni mbere y'uko yimuka nimureke nanone twongere tumukorere ikindi kintu kibi ni mureke tumukorere ikintu kibi kugeza ubwo bavuze bati abaturanyi be bati maze tujye dushaka umwanda tugende tuwute kwa muhammad tumubuze amahoro nitubyuka mu gitondo tujyane umwanda wacu wose yaba ari amayezi y'amatungo twabaze yaba ari umwanda twakubuye yaba ari umwanda wo kwituma yaba ari buri kimwe icyo ari cyo cyose tujye kugisuka kwa muhammad hanyuma nabibona azarakara yivumbure abone ko twamubereye abaturanyi babi hanyuma yimuke ariko intumwa y'imana muhammad sallallahu alayisilamu kubera yuko ari intumwa y'imana ntabwo byigeze bimutera ubwoba ahubwo uko yabonaga ibyo ngibyo uko yabonaga uwo mwanda yarawufataga awufataga ujya ahangaha akawujyana hano ujya hariya akawushyira hariya umwanda wose akawutandukanya hanyuma abigira nabyo nk'isengesho buri gitondo yabyuka wa mwanda akawuhasanga buri mwanda akawujyana aho ugomba kujya buri gitondo yabyuka akawuhasanga agera aho abigira nk'isengesho aranabimenyera intumwa y'imana ntabwo yagiye gutongana nta nubwo yagiye kurega ahubwo icyo yakoze ni iki icyo intumwa y'imana muhammad isalli alayisilamu yakoze ni uko igihe kimwe yabyutse wa mwanda asanga udahari nibwo yagize ikibazo yaravuze ati umuturanyi wanjye yajyaga abyuka akanzanira ikimenyetso kigaragaza ko yabyutse none uyu munsi ntago namubonye mbigenze gute intumwa y'imana nta kindi yakoze yatekereje gatoya asubira mu nzu aragenda aragenda amutegurira intashyo arangije ajya kumusura ageze iwe arakomangara aramubwira ati jirani jirani muturanyi wanjye muturanyi wanjye hari ikimenyetso cyajyaga kimbwira ko wabyutse none uyu munsi nta kimenyetso nabonye ese umere wute umere wute najyaga mboni ikimenyetso ni ntacyo bimbwira ko wabyutse none uyu munsi nta kimenyetso nabonye biragaragara yuko ufite ikibazo nkufashe iki aramubaza ati nindi aramubwira ati ni muhammad intumwa y'imana aramubwira ati yewe muhammad wowe najyaga ngirira nabi buri gihe cyose wowe na bagenzi bange inama yo kukugirira nabi tuzi yuko tuzagukorera ibibi none kugeza ubu ngubu ni wowe uje kunyitura ineza narwaye ubaye uwa mbere uje ku nsura aramubwira ati idini inyigisha yuko ngomba kubanira umuturanyi neza ndetse no kumusura igihe yagize ibibazo no kumwunganira igihe yagize ibibazo no kumuba hafi muri buri kimwe icyo ari cyo cyose none ndagusabye none ndagusabye ihangane ufate iyi ntashyo nari nkuzaniye kandi nari nje kugusura umwe n'uburenganzira igihe icyo ari cyo cyose nzajye nkusura aramubwira ati ndabyemeye ni nintashyo yawe ndayemeye ati kandi ndemeye ko uri umuyisilamu w'ukuri ati kandi nemeye ko nibyo wigisha ari ukuri arangije abe umuyisilamu urumva umwanzi w'intumwa y'imana muhammad wamwangaga wamugiriraga nabi abe umusilamu kubera yuko intumwa y'imana muhammad sallallahu ari selamu agiye kumusura intumwa y'imana muhammad sallallahu ari selamu rero ni urugero rwiza ni urugero rwiza ku bana ni urugero rwiza ku bagore ni urugero rwiza ku bagabo ni urugero rwiza mu ntumwa intumwa y'imana muhammad isoromane asarama yabaga urugero rwiza muri byose bityo rero bavane nk'abayisilamu ndagira ngo mbabwire yuko umuntu ugira amahirwe ku munsi w'imperuka ntuzasabirwa n'intumwa y'imana muhammad isoromane asarama dusabe imana tube muri abo ngabo bazasabirwa n'intumwa y'imana muhammad kubera yuko intumwa y'imana muhammad zasabira abantu bose bamwemeye uyu mwana muhammad azasabira abantu bose basibye igisibo cy'ukwezi kwa ramadanu ni ukuvuga ngo bavane umwe w'isilamu muri iki gihe turi mu gisibo cy'ukwezi kwa ramadanu tukaba dusibye imiryango y'ijuru irafunguye ni ukuvuga ngo iyo usibye ugasiba umunsi umwe wonyine ukawusiba kubera imana imana izawuguhembera kandi izaguha ijuru kubera uwo munsi umwe wonyine wasibye noneho usibye ukwezi afite ibihembo bikomeye cyane intumwa y'imana muhamadi swslm iratubwira iti kul amalu li ibni adama lahu ila saum fa inahu li wa anaajizi bih intumwa y'imana muhamadi salam iratubwira ngo buri gikorwa cyose aho kiva kikagera cyamwene adamu ibihembo byacyo arabizi birananditse yaba ari muri qurani muri fikihi mu mahadithi n'ahandi usibye igisibo cyoyine kubera iki gisibo igisibo nta wundi umenya yuko wagikoze usibye imana niyo mpamvu imana yavuze ngo igisibo ni icyange kandi igisibo ni ngewe uzagihembera umuntu wagikoze kubera icyo umuvandimwe w'umuyisilamu ushobora kuba wafunze ukajya mu nzu ukanywa amazi nta wabimenya ushobora kujya mu nzu ukarya nta wabimenya kera abantu bakigendagenda ushobora kuva mu rugo ukajya muri resitora ukarya ntabwo umugore wawe yamenya ko wariye ndetse n'umugabo wawe wasigaye mu rugo uko arya ntiyamenya ko wariye cyangwa utariye umwana nawe bishobora kugenda gutyo ariko n'inda umenya ko wariye cyangwa utariye ni imana igisibo rero ni icy'imana ntizagihembera yonyine bityo rero bava n'umwe w'abisilamu nanone intumwa y'imana muhammad salamu itubwira ko muri kino gihe tuno mu gisibo cy'ukwezi kwa ramadani tugomba gukora ibikorwa byiza tukagakora ibikorwa by’impuhwe tugakora ibikorwa imana ishobora kuduhembera ibyo bikorwa ni ibihe ni ukwitanga mu nzira y'imana ni ugutanga gusibye ibi bikorwa dukora byo gusari byo kuba twafunze byo gusoma korani ibyo ni ibikorwa byongera ibyiza byose ariko hari n'ikindi gikorwa gikomeye cyane igikorwa cyo kumenya bagenzi bacu tukabaha tugatanga kandi tukabikorani umutima mwiza tukabikora ubundi batubwira yuko ibyiza ni ugutanga ugatangisha akaboko k'indyo ak'ibumoso ntikabimenye si byiza kugira ngo utange ngo uvuge ngo ariko iyo kanya akantu amuha ntabwo yari kubaho iyi minsi mibi ni ngewe uyimurengeje ariho kubera ngewe ibyo ntabwo umwemerera abana bivuga ahubwo uratanga warangiza ukibagirwa kubera yuko ibyo utanze ni nibyo byawe ni nibyo uzasanga imbere y'imana nyagasani ni subahana wa tara ibyo nibyo uzasanga imbere y'imana ntabwo ari byiza kugira ngo utange nurangiza ubivuge hanyuma na none nabibutsa yuko intumwa y'imana muhammad isura ndasirama yavuze ngo ntabwo azaba ari umwemera ntabwo azaba ari umwemera ntabwo azaba ari umwemera baramubaza bati yarasura udayewe y’imana batuwe ninde intwayimana irababwira iti ni wa wundi uzararahaze ariko umuturanyi we ashonje umuturanyi we ashonjesheje abana umuturanyi we inzara imumereye nabi ni ukuvuga ngo uwo nguwo ntabwo azaba ari umwemera nyakuri ntabwo azaba ari umwemera nyakuri kubera iki kubera yuko arara haze umuturanyi we abana be bakarara bashonje bityo rero bava n'umwe mu ibyo bihe n'ibindi biturimo mu bihe turi mu bihe bya kovide cumi n'icyenda abantu badafite ubushobozi ni benshi barahari ku buryo bwo kugira ngo bagire icyo kwiha ni bukeya cyangwa se n'ubufasha wenda buhari ni bukeya ni ukuvuga ngo nawe wagombye gutekereza ari nayo mpamvu ngewe ntasiba gushimira abantu bose bitanga bakitanga mu gufasha bagenzi babo ndagira ngo mbashimire kabisa kubera yuko hari abantu bitanze bagaragaza umutima w'impuhwe umutima w'abantu umutima utabara ngererare umuntu naheraho aho ni nyakubahwa perezida wa repubulika niwe wafashe iya mbere igihe abantu bari bashonje abantu ba, bari muri guma mu rugo abantu baratangira baravuga batariko turashonje tumerewe nabi nyakubaha perezida wa repubulika arabagoboka baha ibyo kurya ngo nsabe imana nyagasani subuhana wataala nanone ndagira ngo nshimire nshiieyaua mufiti rwanda eh, nawe yarafashije mu muryango wacu w'abaisiramu cyane igihe byabaga muzi yuko yadushyiriyeho urubuga aravuga ati ariko nubwo ibintu byose byahagaze nubwo imisigiti ifunze nubwo ubushobozi ari bukeya ariko turacyafite n'uburyo bwo kubasha gutabara bagenzi bacu kubaba hafi babandi batishoboye ashyiraho urubuga umurongo aravuga ati abayisilamu bafite bafite uko bigira dore inzira ashyiraho umurongo ngira ngo murawibuka niyo ushaka kugira icyo wohereza kugira ngo bafashe wandika E, akanyenyeri ijana mirongo inani na kabiri hanyuma akanyenyeri ukandika magana atanu magana rindwi hariho urubuga bitamomo peyi ngirango handitseho rwanda muziri mukommuniti cyangwa rmc ukohereza ugakurikiza amabwiriza ukohereza uwo mutungo rero urimo gukoreshwa e, ni ukuvuga ngo abaye imamu b'imisigiti abaimamu b'uturere ab'intara n'umuiwa ngo hari uburyo burimo kwegeranywa hanyuma intonde nazo zigakorwa abantu bakohererezwa ubushobozi buhari kandi byarakozwe kenshi n'ubu ngubu biracyakomeza uwo ni umutima w'impuhwe ndagira ngo mbishimire na none nyakubahwa umukuru w'u rwanda icyo gikorwa ariko nanashimira n'abayisilamu barimo kwitanga muri ubu buryo kandi barimo kubikora abo bacuruzi b'abayisilamu alhamdulillah nyagasana bongerere abahe ibyiza abo bayobozi b'abayisilamu barimo kubikora nyagasana nabongere ibyiza n'abo bay'impamu hari komite zashyizweho zirimo gukora icyo gikorwa icyo ni igikorwa cyiza ni igikorwa cy'impuhwe imana igira impuhwe ikunda abantu babanya impuhwe kandi ibyacu ndagira ngo mbabwire ngo n'ibi ngibi turimo guha bagenzi bacu tubagoboka mbese tukamenya yuko bababaye tukamenya yuko hari abantu batishoboye hari abantu mbese bakeneye ubwo bufasha hanyuma nanone nanabwira ba bandi nanone babona ubwo bufasha yuko iyo unabonye n'ubwo bufasha urugero wenda ukabona ubwo bufasha bwa nyakubahwa perezida wa repubulika cyangwa se ukabona n'ubufasha ubwo aribwo bundi bwose bwava ahandi ntiwumve yuko ugomba kurya ngo hanyuma mugenzi wawe hirya abana be barare barira cyangwa se umuntu abe yakwicwa n'inzara oya ntuzajye kurya ngo ukinge jya ukingura n'undi uwo ari we wese ube wabasha kumuhaho cyangwa umwohererezeho uwo niwo muco mwiza ni umuco nyawo ni umuco ukwiriye uwo niwo umuco ubereye umwemerera mwanya nyawe bityo rero bavanga isilamu ndagira ngo mu by'ukuri nshimire abo bose barimo kugenda bagira uwo mutima ariko nanone nagaye ngaye umuntu ubona iyo nkunga ntashimire akagaya ese muvandimwe imwe ubonye iyo nkunga ukagaya ubwo se uri umuntu mwiza none se kutayihaye ubashije kuguha utayishimira hanyuma nanone ngaho iwawe uvuga nabi kucyese uvuga nabi ni ukubera iki uravuga nabi se niba utabyihaye mugenzi we wakakugirira neza uvuga nabi tujya tubibona kenshi abantu baza yabafashe n'iyo nkunga ugasanga atavuga neza rimwe na rimwe ngo ni dukeya ubundi akavuga nandi magambo atari meza imana ntabwo ukunda umuntu w'umukene wirata ntabwo byemewe ntabwo ari umuco mwiza ahubwo umwemera amana nyakuri ntiwawundi ubona inkongi iyo ari yo yose agashimira imana akavuga ati imana ishimwe ibingibi bivuye kwa nyagasani ibi ni imana ingeneye imana yakoresheje ahwagaraga ubaye banjyejejeho ibingibi imana ishimwe n'ibingibi imbashije kubona ibyo ngibyo numva yuko bavanye umwe ari ariwo muco mwiza nasaba rero yuko rwose abafatanyabikorwa bacu bakomeza kwitanga nyagasani akomeza bongerere kandi abakubire inshuro nyinshi hanyuma imana nyagasani izaba ibahe mbere haba ari hano ku isi ndetse no ku munsi w'imperuka hano ku isi izaba kubire kenshi no ku munsi w'imperuka izabakubire kenshi nongera kubibutsa yuko nanone inshingano y'umuyobozi mwiza ni ukureberera uwayobora inshingano y'umuyobozi mwiza ni ukugirira impuhwe uwo ayobora kandi nanone bavandimwe n'isilamu nongera kubibutsa yuko tuzabazwa n'imana nyagasandisi bahana watanayimana muhammad iratubwira iti kururuka umurayi wa kururayi masu uruhanurayi yatihye ngo buri muyobozi wese cyangwa se buri muntu wese ni umushumba kandi buri mushumba azabazwa icyo yaragijwe ni ukuvuga ngo rero yiba wararagejwe kuba umuyobozi w'abantu hanyuma ntuba umuyobozi mwiza uburyo ubwo ari bwo bwose uzabibazwa ndetse kugeza n'ubwo imana izakubaza buri kimwe icyo ari cyo cyose imana rero izabikubaza ndagira ngo mbabwire ngo iyo umuntu ari umuyobozi akabona inshingano atazishoboye ntabwo azifata ntabwo azemera kubera yuko uravuga uti ngewe ni umunyantege nkeya hanyuma nanone nanibutsa ko ni ntumwe y'imana muhammadisirabasiramu burya ntabwo yajyaga aho inshingano umuntu abona yuko ari dayifu umuntu abona yuko atazishoboye umuntu udashoboye inshingano n'inde ni wa wundi udashoboye kuvuga ngo oya ntabwo ibi bishoboka ni wa wundi utavuga ngo ntabwo ibi myemyeye uwo ntabwo ari umuyobozi mwiza ni wa wundi udashobora kuvuga ngo ibingibi bigenda gutya ibi bikorwa gutya akaba adasobanukiwe ni ukuvuga ngo wenda urugero nabaha igihe kimwe intumwa y'imana muhammad isorora ara salamu yari arimo gutanga ubuyobozi arimo guha ubuyobozi abantu bajya guhagararira ubusilamu hirya no hino umuhawe ibu radiyo alaha ntu aza kumusaba ubuyobozi aramubwira ati ''yarasorora ati ko urimo gutanga ubuyobozi kandi kuri inshuti yanjye kandi ko twabanye undi mu mwiza kubera yuko kubera iki ngewe utamuha ubuyobozi yarasorora ni ukuvuga ngo yari agiye gusaba ubuyobozi ni umwaya wa mwana muhammadisirandasiramu ntabwo yigeze abumuha yaramubwiye ati yewe muhavi mu by'ukuri ubuyobozi burakomeye yaramubwiye ati ubuyobozi burakomeye inaka baifu wasaufa tu se aluweho muri keyamu ngo yewe muhave ngo mu by'ukuri uri umunyantege nkeya kandi ubuyobozi ubu buyobozi urimo gusaba uzabubazwa ku munsi w'imeruka none rero muhavi ndagira ngo nkubwire ngo burecye ntabwo tuguha kubera yuko turakuzi yuko uri umunyantege nkeya ntabwo uzabasha kuba umunyakuri ntuzabasha kubwira abantu kure mu bundi buryo ntuzabasha kubareba igitsuri ngo babwire ngo ibintu bishoboka ni uko nasusurara na salama yabigenje kandi yari inshuti ye yari umuyisilamu mwiza yarasaraga yarafungaga yatangaga amaturu uko abishoboye ariko gusaba ubuyobozi mu busilamu ntabwo byemewe ahubwo umuyobozi niwe ureba mu bantu ayobora akavuga ati uyu nguyu mbona yayashobora iki uyu nguyu yadufashe iki uyu nguyu mbona yayakora iki ngiki abantu bakakuzamura bava n'inkwi abayisilamu ntabwo byemewe kujya gusaba ubuyobozi ahubwo abantu nibo bakuzamura wo niwo muco twigishijwe n'intumwa y'imana muhammad sorovale selamu ntabwo yajyaga atanga ubuyobozi kubera amarangamutima ahubwo yarebaga icyo umuntu ashobora kuba yakorera abantu n'icyo umuntu ashobora kuba yakorera abandi bityo rero bava n'umwe muri isilamu gusoza ndagira ngo mu by'ukuri nshimira imana nyagasani nyagasenisubahane watanye kubera yuko mwabashije kuwuntega amatwi kubera yuko mwabashije kunyumva ariko nanone mbagarura kuri ya mawudu kuri ya nyigisho y'imico myiza y'intumwa y'imana muhammad salamu alayisilamu ko tugomba kwitwara nk'uko intumwa y'imana muhammad salamu alayisilamu yitwaraga kandi ingero nazitanze ndetse zihagije bityo rero nkaba ndangirije ahangaha nshimira ubuyobozi bwa radiyo btn na n'abashimiramwe bwe mwakurikiye hanyuma imana niyo ishaka tuzongere duhure tuzongera duhure mukomeze mugire igisibo cyiza Ramadan, a month to maximize on the prescribed acts of worship. Reignite your faith with soothing Quran recitations, thought provoking lectures, inspirational stories on the life of the Prophet, peace be upon him, and a daily guidance to acceptable fasting.